Mana, muri ino saha, mu izina rya Yesu Kirisito. Yewe Uwiteka Mana Nyiringabo, narakubonye, Mwami Imana, nsanga uri Imana, nsanga utari nyirakamana. Niyo mpamvu rero, Mwami Imana, mpamagaye imbaraga zawe, imbaraga zirya izindi, zibasohore mu mwijima, bagaragare, Mwami Imana, abo bacurira ingoyi mu izina rya Yesu Kirisito, abo mwanya basubizwe mu buzima ndetse n'ubugingo mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze, byiringiro bizima. Turatuje ariko wowe ntutuze. Gukora kwawe nigukomeze kubageraho, ukore deliverance, Mwami Imana, ko bafite imbaraga z'ibisazi, abo ngabo nabo bahereza ubugingo, bahereza ubuzima buzima, ubirukane izo mbaraga za karande mu izina rya Yesu Kirisito. Ibyo babahuhera mbetesheje agaciro mu izina rya Yesu Kirisito. Ene kute semene vodarayi, ndirukana izo mbaraga, izo mbaraga z'ibisazi, izo mbaraga zikugendagenda mu mutwe mu izina rya Yesu Kirisito. Ene wayasire dotaya shayini tutebone taya sire mando mu izina rya Yesu Kirisito. Uruwera wa Isirayeli, nkubisasa imbaraga z'umwijima, nkubisasa imbaraga z'abapfumu n'abacuraguzi, nkubisasa imbaraga z'abatwezi mu izina rya Yesu Kirisito. Ibiherano ndetse n'ibitegano, ibyo byose niko byamuruye, bikubitishije inkoni ya Mose mu izina rya Yesu Kirisito. Yewe Uwiteka Mana Nyiringabo, komeza urwane inkundura. Urakoze, byiringiro byacu. Urakoze, Mana yacu, yuko utanze ubuzima, yuko arabukijije ibisazi, yuko arabukijije mu nda, yuko arabukijije amaguru. Urakoze, byiringiro byacu. Turagushimye rero, komeza ushyirwe hejuru. Isi yose niyama nikumenye kandi niwamamare hose, n'abatakuzi baze kukumenya kandi bakwizere. Urakoze, byiringiro byacu. Turatuje ariko ntutuze. Komeza ubikore mu izina rya Yesu Kristo twizeye, amen. Nk'uko bisanzwe, nk'uko bimenyerewe, Pasiteri Imana yo mu ijuru mfatanyije mu izina cyangwa se ku muryango Gilbert TV, turagushimiye. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha kandi ikomeze ikwagure uko bwije n'uko bukeye. Mama Anje cyangwa se Mama Alice aravuze ngo Imana yo mu ijuru iguhe umugisha, aravuze ngo uzagaruke vuba kandi ntuzakererwe, vuga ngo kandi icyo Imana izagutumaho uzagitambutse. Nk'uko mubizi, ngiye mwabanaga kuri mikorofone ni Dufite Imana Gilbert. Ikiganiro ni akagaruka.